Menshi ntabwo bashaka abagabo. Urutonde ntariho ntabwo ruba rwuzuye. Ngo rw'ababogari. Gute koko? Aho tonde ndababajwe no kunshyiranaho n'abandi ba undi yari umusore ubu. Bagushyiranye n'abandi. Yanshyiranyeho na kinyusi. Arya wari uri kumbaza ku bintu by'ubukwe se? Mubereke se? Agiye kumutwereka gahunda y'ubukwe. Ntaraga babaza Rocky ngo urumva, ngo urabona iki n'iki, eh? Ariko Rocky, urishimye, ntabwo bisanzwe. Mubereka rwose. 2020, arya ni 2020 buriya tumenyana. 2020 rero naje kumenyana na mawe. Sinamubazaniye se? Cyane. Abahoraga bambwira ngo Ngo urumva ngo Rocky mubereke ngo fata umwanzuro. No mu batumirwa benshi ugira barimo igitsina gore. Ubu se kikubwira ko urimo agahinda uri igitsina kikubwira gore? Agahinda kacyo kabisa, nkabona biranambabaje. Aba Jo Twins tuba twababaye. Aba Jo Twins, ahubwo challenging aba Jo Twins. Aba Jo Twins se sha, mpinga buriya arazinguka. Okay, Rocky muri rusange wenda wasanga akunda gutebya, ariko arumva. Yeah. Ni umugabo. Ntabyo nzi. Oya, Afite amafaranga menshi.